cyangwa tubabwira ko ingaruka zihari. Umuntu ari we wese ubu ngubu utekereza ko azahimba igisubizo cyo kwipimisha COVID cyangwa se n'ibindi byose by'ibyangombwa bisabwa gukora ikintu runaka, turagenda tumubwire yuko aba arimo gucura umugambi wo kumara wo kuba yamara imyaka iri hagati y'itanu kugeza kuri irindwi muri gereza. Mpagaze hano kuko ntabashije kubahiriza amabwiriza ya COVID ajyanye no kwipimisha. Yatubwire byose ko byagenze. Nari mfite mariage kwa gatandatu washize, hanyuma rero nateganyaga kujya kwipimisha kuwa gatanu mu gitondo, kuwa kane nimugoroba pararamamagara ambaza niba twamaze kwipimisha, amubwira ko turi bugiye kuwa gatanu mu gitondo. Hanyuma rero ambwira yuko ashobora kudufasha tutiriwe tujya kwipimisha tukabona zira SMS. Nuko byagenze. Wumvaga ko iyo SMS muri buyibone gute yakubwiye ko muri bujye kubihe bitaro kujya kwipimishiriza? Cyari ibyo byose uburyo yabinsobanuriyemo nahise numva nyine ko ari amanyanga. Bidusobanurira natwe ubwo buryo yambwiye yuko yanyatse nimero ya telefone, hanyuma anyaka na nimero za z'irangamuntu ndabimuha ndabimwoherereza. Hari kuwa kane nijoro, kuwa gatanu mu gitondo nibwo nabonye SMS ivuye kuri RBC nyereka yuko ndi negatifu. Ko alcohol na nazi ko ari kibazo ku bantu bose ba chauffeur wari wanwe ndende ngwe dani red bull ebyiri ndemvuye mu kazi nta mbo baramfata barampima ba 54 ngeza kubasobanurira operasiyo yapanzwe kwigisha abantu kubakangurira nyine kwirinda ibiyobyabwenge. Niko kumfata abanza hano, ariko mu by'ukuri tugeze hano baratwigishije baradusobanurira. Usanga akenshi abenshi twahuriye hano harimo no kutamenya, kudasobanukirwa amabwiriza ya polisi ishyiraho, n'ugasanga abantu barabyumva ntabwo babyumva kimwe. Urumva umuntu nk'umuntu utunze imodoka cyangwa ikinyabiziga icyo ari cyo cyose yumva kujya kurya saa sita agafata akarenzaho icupa rimwe cyangwa abiri we yumva ko atanyweye ibisindisha. Ariko mu by'ukuri nubwo cyaba ari ikirahure, mu buryo twasobanuriwe na polisi, nubwo wasoma ikirahure kimwe ukajya kurivora ukagira ibyago bakakugonga cyangwa se ukagonga umuntu cyangwa ugakora ikosa rituma uhura na polisi,
icikora bwa mbere uri kuri vorera banzika gupima rero wabugira marokotesi rokoteste buryo tetinze iyo yumva rukoro yimvisa rukoro rero igufata nkubanwe so rero baradusobanuriye uko twibwiraga ngo banweye Red Bull cyangwa energy byose ni alcohol uragira ati ushobora kujya kurya saa sita ugafata icupa ukarenza ku buryo umaje kurya atuvuga twari imodoka nicyo washatse kuvuga ariko wanywe igice dusobanure neza tubwire n'impamvu ahagaze hano ndavuga kuba mpagaze hano n'abandi bagenzi banjye nuko twari tuzi ko iyo ufashe icupa rimwe cyangwa ugafata Red Bull cyangwa energy ukumva ko nta kibazo wahura ntangaruka zakugeraho mu bijyanye n'ibisindisha ariko badusobanuriye ko iriya mashini ipima iyo rukori ariyo yose nizo za energy nizo za Red Bull wazinyweye bakagupima bahera kuri 0 n'ibice 8 ngira ngo niko batubwiye ikagufata urengeje 0 n'ibice 8 baragufata nk'umuntu wanyweye ibisindisha isomo nkuyemo ni irihe muri ibyo byose isomo nkuyemo nuko ngewe nabwira abagenzi banjye bose banyumva abeshi bananyumva ntabwo ndi umuntu ukunda kunywa inzoga cyane nabambona bari buze kumbona tuziranye nzi buri abantu benshi nuko icyo ari cyo cyose umuntu wanyweye ikintu cyitwa ko yarukora yaba ari umuntu wagusuye cyangwa asuye umuntu nambagira inama yo guparika imodoka cyangwa ashaka umushoferi cyangwa ashaka indi transport ariko we ntajye kuri vora mpagaze hano kuko ntabashije kubahiriza amabwiriza ya covid ajyanye no kwipimisha tubwire byose ko byagenze nari mfite mariage kuwa gatandatu washize hanyuma rero nateganyaga kujya kwipimisha kuwa gatanu mu gitondo kuwa kane nimugoroba pararamamagara ambaza niba twamaze kwipimisha amubwira ko turi bugiye kuwa gatanu mu gitondo hanyuma rero ambwira yuko ashobora kudufasha tutiriwe tujya kwipimisha tukabona zira SMS nuko byagenze wumvaga ko iyo SMS muri buyibone gute yakubwiye ko muri bujye kubera ibitaro kujya kwipimishiriza cyari ibyo byose uburyo yabinsobanuriyemo nahise numva nyine ko ari amanyanga bidusobanurira natwe ubwo buryo yambwiye yuko yanyatse nimero ya telefone hanyuma anyaka na nimero za z'irangamuntu ndabimuha ndabimwoherereza ari kuwa kane nijoro kuwa gatanu mu gitondo nibwo nabonye SMS ivuye kuri RBC nyereka yuko ndi negatifu ku bisubizo bya covid ibi bintu bikubayeho urafunzwe kubera icyo kintu ukurikiranyweho biguhaye somo ki nk'umuntu wari ufite ibirori tunakwihanganisha isomo binsigiye ni uko hakabayeho kuvugisha ukuri kuko ibijyanye n'amabwiriza turabizi biyagenga turabizi ndetse n'ingaruka bishobora gutera ndazizi rero nkanjye ku giti cyanjye numva bimpaye isomo ry'uko ngomba gukora ibintu byose kuko nari mbizi neza nyine ko ari ibintu bitemewe nta makosa nakoze nsabira n'imbabazi ko bitazongera kuko nari mbizi neza nabizeye ndajijutse ni ibintu byabaye nyine biba mbizi mariyaje yarabaye ku itariki 14 kuwa gatandatu ushize
inama natanga nyine no gushishikariza buri munyarwanda wese kubahiriza ibintu byose bijyanye n'amabwiriza kuko mu cyorezo kitugarije nabashishikariza rero kutanyuranya n'amategeko abigenga kubahiriza buri kimwe uko bikwiye atestasiyo kandi atari iyo nzira yakoreshwaga waketse ko atari mu buriganya nari mbizi yuko nyine umuntu ajya kwa muganga akipimisha hanyuma bakamuha icyemezo cyemeza yuko yipimishije nanyuranyije nabyo rero abantu batanga ibyemezo bitari byo kugira ngo abone wenda indonke urababwira ikimwe rusange nabashishikariza kubireka kuko ni ibintu bishobora gutuma iki cyorezo cyiyongera bikoreka imbaga nyarwanda nabashishikariza kutongera kubikora cyangwa kubitekereza babonera isomo kuri twebwe murakoze amazina yanjye nitwa Jarik Nsengamungu turi hano kuri polisi badufashe basanze tutarubahirije amabwiriza yo kwirinda COVID mu gihe twateguraga ubukwe bwacu twashatse kujya kwipimisha bigeze mu masaha y'umugoroba hanyuma duhamagaye muganga twumve ko ariyo kugira ngo badufashe aratubwira ngo ko mwakererewe ntabwo tukiri gukora ariko twabafasha tukabaha mesaje bituma rero tugwa mu ikosa tutari twateganyije atubwiye ko yadufasha akaduha mesaje twaramwemereye hanyuma mesaje rero nizo baje kureba basanga rugwa mu ikosa nk'iryo twaguyemo kugira ngo abantu barusheho kwirinda icyorezo kandi na nyuma yacu he kuzagira abandi bakora ikosa nk'iryo twakoze kugira ngo ubuzima bw'abanyarwanda burusheho kumera neza wavuze yuko pare wawe yagize uruhe ruhare muri ibyo bintu byose ese nkawe uzi yuko kwipimisha covid 19 hari uburyo bikorwamo ukabona ubonye ibisubizo bya rbc utaragiyeyo wakoze iki noneho nkawe nk'umuntu wari ufite ubukwe kandi uzi ko bishobora kukugiraho ingaruka urabizi iyo umuntu ategura ubukwe aba afite ibintu byinshi arimo ntabwo nafashe umwanya wo kubitekerezaho cyane ko numvaga ko byanakozwe n'umuganga numvaga ko nta yindi nkurikizi yindi iri n'umuganga niwe mubikesha kuba muri hano niwe mubikesha kuba barabonye umushya nigira ubwoba umushya ko ntawe uri gukikira ni umushya turazikesha muganga waziduhaye mwabagije guhangisa nakubaje igipani pari niyo rero turangiye ivuriro mu by'ukuri ari turangira twagombaga kujya kwipimisha ahubwo amasaha yari yatujyanye umuganga twemereye kudufasha tutahageze duhita tubyakira gutyo ntabwo ari ikiguzi igihe yarambwiye ngo mpaye fanta kwa kubera ko nta festus n'umuvandimwe kuva na kera kuko yambwiraga kese uko imeze bipimishije ntibabona ibisubizo mbaha ibisubizo batipimishije ni festus wenyine kuko niwe nagendeye ku cyizere cye ntabwo ari nta n'ikindi gihe nigeze mbigerageza uravuze muganga mu buryo buri porofesiyoneri kugendera ku cyizere cya festus ugakora ibyo bintu kamera ko ari ikosa ukanisaba imbabazi nakoze je regrette kuko nagendeye ku cyizere cye kandi uretse ko nari nizeye ko atambeshya we noneho igisubizo cye nari naramwipimiye ngifite ntambwira ko ari bazima nkibaza ko rero we niba abizi neza ko ari muzima atakemera kwegerana n'abantu barwaye nyine numva mbwije ukuri kuko yari ari muzima mbizi neza ni icyo cyizere nagendeyemo
Juste bari bafite pressure yayo masaha yabageranye ari uko ngo batabibonye kandi bipimishije bigaragara ko batabona n'umwanya wo kwipimisha turashaka kumva neza nanabyita no kuguha umwanya uburyo muri etique na deontologie y'ikiganga ibintu wakoze ni amakosa sobanure rero usabe n'imbabazi amakosa abagenzi bawe amakosa nagendeho nemera ya mbere no kugendera mu kizere nta ntari siri ku gisubizo gyewe nta kipimije noneho igisubizo umuntu ampaye akansaba ku kiriportinga kubera ko yagikoresheje ariko gye nta kibonye icyo kizere rero nahaye mu passion n'iryo kosa nemera cyane tubabwira ko ingaruka zihari umuntu wari we wese ubu ngubu utekereza ko azahimba igisubizo cyo kwipimisha covid cyangwa se nibindi byose by'ibyangombwa bisabwa gukora ikintu runaka turagenda tumubwire yuko aba arimo gucura umugambi wo kumara wo kuba yamara imyaka iri hagati y'itanu kugeza kuri irindwi muri gereza ibyo reka babyumve neza kubera ko n'ibyaha n'icyaha gihanirwa n'amategeko waruvuze uti abantu barasabwa ibintu bitandukanye kugira ngo agere mu bikorwa bitandukanye ingamba zo kwirinda kino cyorezo cyangwa se na serivisi zari zimwe zarafunguwe hari ibintu bikorwa uravuga uti kuki barimo kwikura amakosa mwabatubarize ngira ngo sinibyo babwiye ariko nta mpamvu bafite nawe se reka dufate runo rugero uriya mudamu n'uriya mugabo we habuze iki kugira ngo bajye kwipimisha ko bazi neza ko kwipimisha bafata impagararizi muzuru cyangwa se mukanwa habuze iki ngo bagende bijye gukorwa bityo bajye kuri laboratoire yemejwe n'urwego rubishinzwe bafate izo mpagararizi cyangwa se iyo mpagararizi cyangwa se sample muri rurimi rw'amahanga kugira ngo barebe yuko ari bazima ni ukuba tubariza habuze iki uwamenyekanishe n'uri akaba ngo ni inshuti yabo yumvaga se kohereza message gusa akaba ngo ndavugana n'umuntu abohereza message ikibazo bari bafite cyabagikemuke icya gatatu uyu mugabo ushinzwe gukora muri labo cyangwa se muri laboratoire yumva ariyo mikorere yize niko yize ko ari ko bapima covid niyo mabwiriza ya laboratoire yabifite barahitamo nabi rero kandi biragira ingaruka kuri we icyo tubwira abanyarwanda rero ni uko iyo hagiye ingamba zirakurikirwa iyo hagiye amategeko arakurikizwa kandi inzego zitandukanye zihora zibigisha ariko nanone iyo abantu babirenze bakarenga kumvira amabwiriza bakarenga amategeko byose bakabyica ingaruka zirahari gusa twatanga ubutumwa yuko abantu bose bateganya gukora ibi n'ubu ngubu aho turi bashobora kuba babitekereza cyangwa se bacura umugambi wo kubikora baracura umugambi wo kuba bamara imyaka iri hagati y'itanu n'irindwi muri gereza kubera ko n'icyaha gihanishwa amategeko kugeza kuri ibyo bifungo hagati y'imyaka itanu n'imyaka irindwi nibabireke rero nibagende bajye ku hantu hemewe gupima covid bipimishe nibagende bajye ahantu hose batanga ibyangombwa bikenewe uburyo buteganywa n'amategeko n'amabwiriza babikore ariko nta mpamvu yo guhimba ibyangombwa cyane cyane yuko bishobora gushyira ubuzima bwabo n'ubw'abandi mu kaga afande mutweretse abantu bagiye batandukanye harimo n'abarenze ku mabwiriza abantu bisindisha hadaciyemo icyumweru mumaze kubakangura yuko bagomba gutwara ibinyabiziga batasinze cyangwa batanyweye alcool uyu munsi mugaragaje abandi n'ejo tuzongera tubahamagare tubabereke ariko icyiza ni uko mubona ko baba bafite isoni ubu munsi bumvise ko bafite isoni n'ikimwaro bazabireka ariko turagira ngo tubabwire yuko turabararitse umunsi twongeye kubatumira haba ejo n'ejo bundi muzaze mwereke abanyarwanda abantu barenga ku mategeko n'amabwiriza ndetse bashobora kuba bateze impanuka cyangwa nabo bakasiga ubuzima icyo ni kimwe icya kabiri bakunze kuvuga ngo banyoye energy drink banyoye red bull banyoye ibiki polisi ntabwo ipima red bull ntituma energy drink ibyuma ifite byabugenewe bipima igipimo cya alcohol kiri mu maraso yawe ubwo rero bo niba bagenda bakamubwira banyoye ntabwo tubizi
twabakeka ko banyoye bisindisha ukurikije uko bavuga cyangwa ukurikije uko bitwara mu muhanda tugasanga babifite polisi irabafata ndetse hari n'abavuga ngo barabe bazinywa hari uwavuga ngo yari yarazinywa yarazi ko mu gitondo atari bufatwe ubwo se niba warabinywa inzoga ukageza mu gitondo ugira ngo icyuma kiri upime ko wanyoye inzoga bwakeye cyangwa kirapima rukori mu maraso yawe abantu rero nibumve icyo basabwa nibirinde gutwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha kubera yuko nituramuka dusanze aribyo tuzabafata bazahanwa murakoze Thank you.